mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako hari yaciyemo akanya ariko se cyane kubera ko hashize umwanya utari munini cyane tuvuganye ariko kandi nsimbi ya kugira ngo tuvugane kandi tuganire bisanzwe bya bindi byamako rimwe na rimwe biteza ingorane mu ibarabara bya bindi biteza urujijo hari benshi nabonye bambwira ko batari gusobanukirwa batari gutahura ibyo ni kuvuga ariko ibyo mvuga birumvikana kandi biragoye ntabwo ari kwifatira hejuru igikuru nuko mubanza mugashyira hamwe umutima ubundi ubwenge bukajya ku murongo tukabona uko tuganira niko bimeze rero kwa mako ntimugire ubwoba ndabaramukirira mwese aho muherereye nabivuze abari muri Afurika abari mu Burayi abari muri Amerika abari muri Aziya abari muri za Oceania na za Australia n'ibindi sinzi ko numva mubidondobekanya ndabaramukije mwese rero mwumve ko ndabakunda kandi mu by'ukuri nta munyarwanda n'umwe nifuriza kubaho nabi kabone na FPR kabone na za ntore dupfa ibikorwa byabo bibi gusa ariko nabo n'abantu bagomba kubaho ubwo rero aka kanya ndagira ngo tuganire amagambo atoroshye ariko amagambo yumvikana kandi amagambo atumvikana kuri ba nta munoza ntabwo ashobora kumvikana kuri ba bandi nabwo bigora gutahura nabwo birashoboka ariko basiganuje basobanukirwa hari umunsi umwe murantunga kubera ko ntabwo ndi umupasiteri ariko hari utujambo twinshi cyane nibuka two muri Bibiliya umunsi umwe umugabo yegereye Yesu aramubaza ngo mwigisha ngo ukurikire mwumvire ijambo uyu mugabo ntabwo yari abajije nabi yaravuze ngo mwigisha ngo ukurikire Yesu nawe aramwihweza aramureba aramubwira ati watuzi n'ibindi mwumve inyishu ya Yesu ati inyoni zifite ibyari byazo ati kandi n'ingunzu zigira imyobo zitahamo iki gisubizo kweri ari wowe ugihawe uri kuvuga ati reka nkurikire Yesu ukavuga ati mwigisha ngo ukurikire undi nawe ati uzi n'ibindi ati inyoni zifite ibyari zitahamo ati ingunzu zigira imyobo ati ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya nakomeje kujya nibaza kuri iki kibazo nkavuga ariko kubera iki Yesu yishyuriye umuntu gutya kubera iki yabigize gutya mu nyuma rero nibwo naje kubimenya muri ibi bihe turimo Yesu yari yamaze kubona ibyo umuntu agambiriye n'ibyo ashaka kugeraho ni babandi bagomba kumukurikira kugira ngo aze arabakora ibitangaza barwaye bakize bashonje barye nuko nta kundi abandi barabo kumugerageza Yesu rero yasomaga mu mitima yabo arangije ati niburi inyoni ufite ibyari ugomba kuguseseramo niburi ingunzu ufite imyobo jyewe kuri iyi si ntabwo mfite naho ndambika umusaya hari ibisubizo bimwe na bimwe rero kenshi duhabwa cyangwa se dusubiza bivanye n'abo tubibwira abanyarwanda baragoye wangu ushobora kugenda wavuga uku nyine ukuri kwamye ugakubitirwaho ngo cyangwa ukagwaho urumva ko n'umugabo yatashye nawe ari kuvuga ati kweri simbizi biragoye murantunga rero kuba nshobora gukoresha ubwo buryo murantunga hari ikindi kintu rero ntaragera kuri ku ngingo yanjye y'uyu munsi iravuga ngo banza umenye kuyobora ingingo zawe kugira ngo umenye kuyobora iz'abandi cyangwa abandi ariko kandi hari ikiganiro numvise kwikamba mu by'ukuri nta bintu bibi bamvuzeho nta bintu bibi byo kwenderanya bamvuzeho babivuze kuko babyumva kandi umutumire yabajije ikibazo ntabwo uja kugisubiramo kubera ko muri iminsi biragoye kubera ko mu by'ukuri nkuko nabibabwiye ntabwo nkunda ahantu hari umwiryane
ariko uriya mutumirwa rero icyo namubwira ni kimwe nyine nko muri amajambo ntabwo nshobora kubuza umuntu kubaho nkuko abishaka ariko nta nubwo umuntu ashobora kumbuza kubaho uko mbishaka iyo bidahonyora gateka kazi na muntu ariko hari ikintu kimwe ngomba kubabwira hari ibintu bitagomba gutangaza umuntu kubera ko nkuko nabitangiye ngo ingunzu zifite imyobo zisiseramo n'inyoni zifite iki aho zitaha ni ibintu bibiri bitandukanye nuko nk'ubu hari ijambo maka ashobora kuvuga umuntu wese agavato yati makuriya n'ibisanzwe mako ntubiteho umwanya ariko hari n'ijambo matata ashobora kuvuga akaba yavuga ijambo mutama matata ndamuvuze kubera ko no mugabo kandi ntabwo ari kumushira isoni noneho yavuga ijambo kubati kweri matata niwe yavuze ibi matata niwe yavuze amajambo ameze uku acafuye asuku ubwo undi wese ntavyemera impaka yumvise ibyo matata yavuze mu kiganiro akabyumvira hari amajambo musana adashobora kuvuga musana urjalik kubera ko n'umunyepolitiki kandi ni akiri mutoya atekereza cyane hari amajambo bashobora kukubwira ukavuga ati ni nyamihirwe yavuze ukavuga ati huya ariko hari ibijambo mako ashobora gutura kuvuga ati kwa mako ibyo ngibyo ni ibisanzwe hari nk'amajambo ashobora kukubwira tuvuge nk'urugero nka Kayumba Nyamwasa ukavuga toya Nyamwasa ntashobora kuvuga ibi muri public kubera kumuzi Nyamwasa nubwo yaba afite ibyo avuga ya azi uko abivuga cyangwa akinumira ariko bamako barazaho nyine bagahonda ibijambo aho ngaho ubwo rero ndagira ngo ngusubize muri aya majambo kubera ko watangazwa n'uwavuze ibintu ariko ibintu kuvugwa biravugwa aho gutangazwa n'uwabivuze hari amajambo ingabire bitwara adashobora kuvuga ibyo rero ndumva ari ibisanzwe kuri jyewe ndumva nta gitangaza kirimo ikindi ntabwo ari uko tuba tuyobewe ko kuba kuri iyi si ni ukwibungenga cyangwa se ni hari ibintu byinshi cyane tugenda tumeze nk'abatwite mu nda wanga ko wikubita hasi ukagira ibyo wonona ndumva aho ngaho rwose mwumve neza ko kuri jyewe nta kibazo mfite ikindi ntabwo nshaka kubabeshya nta muntu n'umwe nanga ariko ntabwo ari uko nibagirwa ibyo ngibyo mubyumve ariko sinumva ko hari ibintu byateza umwiryane ubwo ikibazo mfite gusa ni schedule yanjye ariko igihe nikigera hari igihe twazavugana tukaganira nuko rero reka nkomeze ku majambo yanjye y'uyu munsi amajambo yanjye y'uyu munsi n'amajambo asanzwe ntabwo ari amajambo agoranye muziko turi muri mu bintu byo gushaka impinduramatwara ariko akenshi usanga tutazi aho tugomba kubyerekeza ntabwo tuzi uko tugomba kubisobanura ntabwo tuzi abenegihugu b'abanyarwanda icyo bakeneye akenshi turashakisha bamwe bakavuga ngo ni jyewe ubizi ngo atari jyewe ngo ubikoze ntibishoboka mwebwe mubikora nabi mubigira gute mu gihe tugishakisha ibibazo ni byinshi cyane ariko noneho hariho umuntu umwe nk'uko ejo nabibabwiye ati ni igice cya kabiri nzakibagezaho Musa amaze rero guhabwa misiyo n'Imana Musa Imana imaze kumutora ndavuga Musa Moses cyangwa se Mose nuko arareba abwira Imana ati Imana wowe ko uri kungerageza aba bantu nzabayobora gute icya mbere uzi ko jyewe Musa ndisazi kabiri mvuga babantu bavuga badidimanga babantu bavuga sinzi ukuntu nabivuga ati jyewe uzi ko kwanza simvuga neza iyo ndi kuvuga ndadidimanga mbivuga uko nguko none rero mana urangoye imana ati oya iyo si impamvu nige nagutoye ugomba kugira guti ugomba kubayobora ukababwira
Nuko rero Musa amenyana n'Imana ururimi rw'Imana amenya uko aruvuga amenya uko agomba kubira kuyobora Abisirayeli kubera ko yari yahawe ububasha kuba atarazi kuvuga neza avuga ururimi rwe ruremerewe cyangwa se rudasohora amajambo ku buryo butomoye ntabwo yari impamvu ahubwo Musa we yahawe ububasha n'Imana kuko niyo yamutoye ngo batware gusa igikwazo cyaza kuba ko yagize umujinya hari igihe tugira umujinya rero muri urugendo turimo gasanga tugize umujinya no kuyobora ururimi rwacu bikatugora nababwiye ngo Musa we yabanje kwimenyera avuga ati jyewe ntabwo nzi kuvuga mana rero jyewe urangoyere abandi bantu ugira guti ubihereza toya ni wowe Baroni baraza baramufasha ariko Imana yamushinze ikintu gikomeye naravuga ati jyewe ndiyizi rero ku rurimi rwanjye ntabwo bizakunda abantu ntabwo tuzashobokana kuko mvuga ibihebe abavuga ibihebe aho wowe ntiwaba uzi ko uvuga neza mako akaba azi ko avuga neza amajambo atomoye cyangwa avuga uko yagombye kuvuga kandi avuga ibihebe abubwira ndibakumve ukaba wababara ati reka kubera kutabisabye Imana ukabuzi neza ko ari uvuga ibintu byiza ukabuzi neza ko ari wowe ufite imigambi irashe ya mishinga ikomeye ariko bikavugwa mu bihebe abo bibwira ntibabyumve umujinya ukaba wakwica kubera ko uri gukomeza utumwanya ariko abo uri kubwira ntabwo bari kumva iki ni ikibazo gikomeye cyane rero niba mako ndashobora kuyobora ukuboko kwanjye ndashobora kuyobora ururimi rwanjye ndashobora kuyobora ibiganza byanjye ndashobora kuyobora intekerezo zanjye ariko ngashaka ko nza kuyobora wowe kanyoni gasoko gakuba gati urumva ko nibibazo bigoye kandi jyewe ibyanjye byananiye ikibazo rero ni kimwe mbega wamaze kwitahura kugira ngo umenye neza abo ugiye kuyobora ngo ni bande uri kubwira ni bande ugiye kwereka inzira uzi kureba neza ushobora kuvuga ko umuntu ari impumyi kandi usanze ari kugenda mu mwiza cyangwa mu ijoro afite itoroshi umuntu afite itoroshi yatabona gute ujya kumurandata kandi we nta toroshi ufite we uhuye n'umuntu ni mu ijoro ntihabona we afite itoroshi afite na ya nkoni y'impumyi wowe ugiye kumurandata kandi uwo muntu we afite itoroshi yamaze kumenya ko hatabona afite itoroshi wowe urashaka kugira gute kumuyobora ahubwo wowe mukurikire kubera ko we afite itoroshi afite umucyo ibyo ngibyo ndumva ko hari abo mbibwira ntibabyumve ntibasobanukirwe ibyo ndi kuvuga ahangaha rero ikintu kimwe Musa yahuyeho n'ingorane ni iki Musa nawe amaze kubona ko kuyobora abantu bigoranye ati rero ubwo mubuze amazi kubita kuri ruriya rutare ukubiteho rimwe Musa na wa mujinya wiwe watumye batinda mu butayu mu bugaragwa batindamo kubera iki yakubiseho kabiri n'umujinya mwinshi ntiyihanganye rakubita bitubaho buri munsi kubera ko hari aho tugera bikatunanira ariko niba hari ikintu twakombye gusaba Imana kubemera Imana kubafite ukwemera simvuga kwa kwemera ko mu madini nimubanze musabe Imana ngo itugabanyirize umujinya ibanze iduhereze kumenya ko uko twiyizi ibanze iduhe kwimenya ibanze iduhe kumenya ururimi dukoresha iyo turi kubwira abandi ese baratwumva noneho Imana iduhe ubushobozi bw'uko abantu bagomba kutwumva kubera ko akenshi usanga bigorana akenshi tukagira ishavu
kubera ko twananiwe kubanza kwimenya urinde aho ntuja kurandata umuntu kandi we afite itoroshi. Mu majambo make rero nsubije abantu bose banyandikiye message bambwira ati mako reka byakomeye ntabyo. Ikindi nababwiye ngo ikintu nsaba Imana buri munsi ni uko yamfasha kugira ngo umujinya mugabanye, kuko ufite umujinya wasigara muri ubu bugaragwa kubera ko byanze bikunze biragoye kubana n'abantu biragoye, ariko kandi nta muntu n'umwe w'intungane ntawe umuntu naza kubwira ko wowe uri ikigoryi wowe igicucu uzajya ubanza urebe ko uwo muntu yabazi neza ko yamaze kumvikana n'Imana n'ubwenge bwe kwazi kuyobora.